Afite ukuri, ibyo Sandra arimo arazana ni ukuzi, ariko kugeza ubu uyu mushinga dufite w'uruziga rw'uburinzi, nk'uko twahisemo iryo zina, nk'uko twakomeje gusobanura, nubwo muri kumbona kuri kamera jyenyine, kwari ukugira ngo mbararikire, ndubakundishe, mbashishikarize ibiganiro bizakurikiraho, kuko tuzaba dufite abatumirwa batandukanye bafite ubuhanga butandukanye hano. Muri uru ruziga ruzaba ari nk'ishuri twigiramo ubumenyi butandukanye, twigiramo ariko n'ubumenyi bushingiye ku buryo bwo kubaho neza mu buzima. Intego yacu ni umuntu agomba kubaho neza muri ubu buzima, agomba kugira uburenganzira, nibyo, ariko agomba kubaho atabangamiye abandi, nawe kandi ariho neza. Ibyo rero nibyo bizaturanga mu ruziga rwacu: abahanga batandukanye, abatekinisiye batandukanye mu byo bize, bitari ibyo nize. Ibyo byose tuzuzuzanya. Tuzavuga ku buzima, uburyo bwo kwirinda indwara zitandukanye, tuzavuga mbese ikintu cyose kibangamiye ubuzima bwa muntu. Tuzavugamo n'ubuzima bwa gikirisitu cyangwa se ubuzima bwa spirit, bw'umwuka, ubwo buzima bw'umwuka cyangwa se ubuzima bw'imibanire y'umuntu n'Imana. Nk'uko twabigarutseho, hari abandi babyumva kuturusha bazaza bakabaganiriza kandi bikagenda neza. Umusozo wa byose ni ukubohora, kubohora umuntu. Urabohoka bigenze bite? Urabaho uri free, urabaho ubayeho mu buzima wishimiye bigenze bite? Insanganyamatsiko nkuru iyoboye ibindi ni iyo ngiyo: duhindure imyifatire, dufashe abandi, twaguke mu bucuruzi, twaguke mu mitekerereze, twaguke mu miyoborere, twaguke mu iterambere, ibintu byose bigende neza. Namwe ubwanyu mwemerewe kuba mwaduha insanganyamatsiko, mukatubwira muti: "Turashaka ko bigenda gutya." Rero kugira ngo byose bigende neza, uruziga rugomba gukura. Hari abandi mubona dutangiranye bageze kuri batandatu, ariko n'abandi bose bagenda baza turi tayari. Ikaze aha, nta muntu n'umwe uhejwe. Icyo dusaba gusa ni ugukanda kuri subscribe, ugakanda kuri like, ugakanda kuri share, yewe ugakanda no kuri ka kazogera gatuma bya biganiro byacu ubibona mu ba mbere. Icyo ubwacyo kirahita kikugira umunyamuryango wacu, kandi dukeneye ko umuryango waguka. Ubwato ni bunini, ni bugari, bukeneye kujyamo abantu benshi kandi bagafatanya kubuyobora neza kugera ku cyerekezo gikwiriye. Turabashimiye, murakoze. Naho ubutaha mu bindi biganiro bikurikiraho. Ciao ciao.